Umubiri urampiga, uri umutima nk'ikiyaga. Ubuzima buragoye, nyumva burakora ntugasiba. Imiryango yose irampiga. Garuka mama, urakenewe mana we. Ati noneho araduha ibiki? Mbe ihangane, n'ubundi nyine turategereza. None se ubizi ko ari wowe ubitwihera? Nubwo bihari ariko ntujye kubikora. Uzi ko mama yatubujije kugira ngo uzajye ufata ibyo uhawe n'umuntu, ibyo udahawe ubyihorere. None se mama we, kubera icyo usanzwe? Basi ihangane bye, ihangane. Ubu se ubu we ahantu ari arishimye? Basi ihangane. Kwihangana ntagira aho bitandukanye. Ariko ibi nanjye uratuma ndira. Basi ihangane, anti naza turabimusaba. Ntabwo arabiduha, ariko icyiza ni uko ntajya kunsira. Hoya, hoya, noneho yaza kutwica. Ariko se tuzakora iki kugira ngo anti adukunde, abone tuvukana na musaza we? Ntabwo mbizi nanjye, gusa nyine tuzajya twihangana. Ariko sinana kuki yadutereranye, kuko ntabwo tubona. Rwose murumuna wanjye wagira reka gutuma mbabara, wakwihangana. Basi ntabwo nongera kurira. Basi ngaho ihangane. None se byibura basi anti n'ibyo gusaba arabintu? Turi buze kumwinginga turebe. Ntabwo basi njya kubifata, ndabikwemereye. Renga, basi ihangane, igihe arazira turi bubimusabe, kandi natanabiduha nawe turi bwihangane. Mama si yagiye atubwira ngo tuzajye dukomeza twihangane, hari igihe Imana izatwibuka? Mukicaye sha, siko nta soni mugira? Mwarakicaye, murakicaye, nta n'isoni. Ko Anje na mukuru wawe mugira isoni cyangwa ntazo mugira? Mugikaba ibintu birandagaye, wagira ngo ninde muvuze ngo mumvire hano. Nese anti, turajya hehe? Watubabarira. Ntabwo ndi ikigo gifasha imbabare, nabivuze nsubiremo kangahe? Mwipfukamira, kuko ntabwo ni Yesu waje kwitangira abantu muri iyi si. Ndavuze ngo musohoke mwese, mwese vuba aha, mbabone mwamureba. Umva! Ubu se turajya hehe? Mbona isura muri umuntu, nababwira ngo nsubiramo vuba nonaha. Muze nonaha, ntabwo nsubiramo, mugende. Imbabare ziva kwa muganga. Ndavuze ngo mumvuge. Uzi ko nta soni muvuye mu rugo? Ndavuze ngo, ndavuze mukira muvire mu rugo vuba. Twajya kumenyera abandi sha. Tuzongera. Twari abana bato, anti mubi ntiwagira umutima mana. Nari ngukumbuye cyane rwose. Numvaga mfite ubwuzu, numva nshaka kuba turi kumwe ahantu heza nk'aho Imana yaduteguriye mu busitani bwiza kano karabyo naka keka si keza, nzi kutashimira. Ndabikunda. Ariko nawe uzajya unkunda. Urabizi ko nta wundi wakunda uretse wowe. Iyo tunasoma herega, ugomba kuyinywa ukarutsindagira urukundo, sibyo? No muri iyi minsi wagira ikibyimba byinshi. Erega muri iyi minsi yitawe. Nkwitaho n'igihe cyose, nzahora nkwitaho. Ntabwo se bizagusohokana ibyari byuze, tujye nk'ahantu ku mazi, tujye kukwereka amazi nyine. Chéri, umunsi uzambwira iyo ari wese, nzaba niteguye. Niteguye rwose. Tuzarara se cyangwa tuzahita tugaruka? Mwese. Njyewe uzi ikintu nifuza ni uko twarara. Nta kibazo. Nyuma azabyemera. Ntabwo yanangiye. Ese undi iyo watashye wasinze buriya, mama buriya ntabwo ari kubaza cyane? Umwe njyewe ndagenda atandeba, nkigira mu cyumba cyanjye, ntabwo amenya igihe nagiye. Muri ubusanzwe yakinze cyangwa ufite urufunguzo? Ntabwo yaryama ntaraza, kuko hari igihe yaba ari mu cyumba cye, noneho ku muryango ntabwo yaba afunze, nanjye ndahita ninjira. Ubwo rero hari igihe aza mu cyumba cyanjye akabona niyo naje, akagira ngo naje. Nta nese wajya umbwira nkaguherekeza. Niba batatumwana tujya twikomeza no mu cyumba uraza. Kubera iki? Yabifata neza si bisanzwe se? Ariko reka nkubwire, buriya ushobora kwinjira nko mu cyumba cyangwa se arangaye kujya mu cyumba cyawe, ubwo nijoro ajya aza mu cyumba cyawe se? Asa hari igihe ataje gusiburirana n'umunsi yaje. Yatwica. Mama wawe ndamutinya. Ndaba ari mu kibazo. Ndamutinya. Hakurya tubigenze gutyo nk'uko wari ubivuze, wenda twajya n'ahantu akaba wenda twebwe twisanzuye. Ok, wanjye mu rugo. Wowe mu rugo? Wanjye mu rugo. Nta kibazo. Uzajya uza nzaguha urufunguzo, ubwo niyo waza ahari ukagera no kugaruka. Nta kibazo. Ubwo ngubwo tuzapanga ibyari wenda n'ejo ku cyumweru. Ngenda muri weekend ari byiza. Hagati yo ku gatandatu no ku cyumweru. None se mbwira akantu keza. Mbwira akantu keza. Ndabikunda. Wenda ndagukunda, numva akwigumanira aho ngo umuriro wawe uri kwiyongera. Nanjye kandi ndishimye. Ntabwo bibi. Se ngomba kubwira? Oya, ntabwo ngo umbwire amagambo meza. Ndabikunda, ndakwishimiye. Ndumva ndabikunda. Nzakuberaho kandi abisezeranyije ko ntazakwanga. Murakoze cyane. Nzagumana nawe. Murakoze cyane. Nawe uzari isezerano, sibyo? Ariko twabivugisha nuko tuba turi kunywa agacupa. Biraryoshye cyane rwose, rutomera. Ariko unywa gakeya nyine. Murakoze cyane. Uzajya nka tuba kure nyine, iyo ugomba kuzongerera, ugomba kuzongera nanjye nkabyibuha, kurangira urukundo ngomba kuguhata ngo uzaza nkabwira mama wawe nkabwira umukecuru umukobwa wawe naramukunze, ubona uko umumpa nyine amugumana. Kugira umugore no kurongora ugacya tujya mu kwezi kwa buki. Ariko se bivuga ko hanza tukabwira mama wawe. Uzaza ryari ndetse n'ibindi? Abishaka kuko mama wawe ndamukunda. Muganire amakuru. Ariko se ko mama wawe anywa inzoga nawe ukanywa inzoga, ubwo umwe muri mwe yaza harinda akazi nyuma wowe uzaharire mama wawe, ugomba kuzireka. Yewe umunsi utaziretse ubwo nzajya nta nasinze nawe utaye wasinze ubwo. Ariko njyewe mbona nta kibazo. Nta kibazo, ariko hari igihe umwe ugasinda ntutahe. Ushobora kunywa ugasina ugasanga uyobewe n'umugabo wagutaye. Gusa ubu urumva Genda wumva ntabwo byakora. Aha sinzi ko nta kibazo nyine, ubwo niba wanze kureka inzoga Ese ubundi nta kundi zabigenze gutya. Ubu ngubu igihe tumaranye, hari umunsi umwe wambona nakuze? Cya gihe Ryari? Igihe bampamagaraga ngo wasinze, ngo nishyure amafaranga wanywereye kandi wagiye kunywa ufite duke gatumara nishyuramo. Ahubwo ntabwo mbyibuka. Ngaho niyo mpamvu bati inzoga uzazireka. Utabyibuka rero nicyo kibazo. Rwose ntabwo. Ntabwo Kubera ko uyu munsi twasangiye. Gusa uyu munsi twasangiye ubwa mbere dusangiye, agacupa kararyoha. Nubwo gutumira gake utazaca umugabo, maze ubundi nimara kugira umugore nzajya nze nsange ku musego wari kino gicupa, sibyo? Ariko chéri wanjye noneho aransekeje kandi ku musego. Ku musego wanjye ngomba gusangaho inzoga uko byagenda kose. Tuzabisanga mu cyaro ku meza. Kuko mba ngomba kunywa icyaka kigashira. Umunsi umwe icyaka mfite cyazashira ryari? Icyo uzashaka cyose uzakira. Ngomba numva uri kumvira nyamara kuba turi mu myenda umunsi dukuyemo n'imyenda twabuze ko ntawe utari mu busitani kuko tuba twatembera hanze. Tuzayikuramo turi ahandi Amahumbezi muri usanga hahandi twavuganye. Yaranshyuye, ndumva nakuramo imyenda. Nta kibazo. Gusa udakuramo imyenda we ntiyikuremo. Ujya unywa gake ugasinda. Niba umaze gukomeza. Wahindutse cyane. None se urumva ubabaye, urumva wishimye, urumva umeze ute? Nanjye ndishimye cyane kuko ndumva umutima wanjye urimo hano kabisa. Ndumva urimo hano. Ubwo sinzi ngo wenda urampangira iki uyu munsi, mbarega nshaka nkora n'akamasaje, niyo mpamvu nyine nshaka cyane. Uyu munsi ntabwo gakeye. Ndetse sinigeze neza kuko gutaha. Niba utaha baraba utaha. Sibyo? Chéri, nta kibazo. Aya magambo. Ashaka. Nawe kawa ariko ndashaka ko iminsi ikama. Irakamaho. Ndazi. Abanyarwanda bakabikora. Ntabwo ndi bikora. Kandi bikagira ngo ikintu bakwiye. Arambujije. Kandi Mama yarambwiye ngo sigasome umukobwa ku itama. Ibiti ibihingwa. Ngo ntabwo ari byiza. Nawe mu bihingwa. Ni urwo rukorwa dukina. Dukina. Tuzenguruke nyine hamwe. Duterure, dushyire hejuru. Sibyo shema? N'ubundi aka gacupa rwose kazatuma ntaguhemukira. Inzoga iraryoha, kuba uyinywaho twemera tukayisangira. Anti-movie, urekeyaho niwangaze, niwangaze. Ubuzima garuka.